muzi impamvu zatuma tutabashyingira ntawe ni byiza cyane niba ntawe rero tugiye mu mwanya mwiza tugiye kwakira indahiro y'abageni twibutsa yuko urahira wese uzamura akaboko k'iburyo hanyuma dufite indahiro yabugenewe mwebwe icyo tubasaba ntabwo ari ukuvuga ahubwo ni amashyi. Moi, numéro Idrissa, après les dires faites à moi, les devoirs imposés par la loi à chacun des épouses, j'accepte sans contrainte de te prendre toi, qui mieux blessé pour épouse, vivre avec toi selon l'engagement que nous avons pris selon la loi de la République rwandaise. maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato wowe Odilawugo Idrissa umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. murakoze cyane ko atagushimiza koko birangira fata akaboko hanyuma umanuke abageni bacu tudakuze twese umwanya mwiza natwe ukwakira ibyago yewe avuguzi Gashara umwanditsi w'Ikamembe mu ifasi y'umurenge wa Kinyinya maze kumva amasezerano y'ishyingirwa hagati ya Odilawugo Idrissa na Ishimwe Vestine amasezerano akorewe mu butegetsi bwa leta ndetse n'abahagarariye imiryango yabo ishingiye ku bubasha buhabwa n'amategeko yemeje ko kuva ubu bashyingiranwe nk'uko amategeko abiteganya. Murabibona nubwo byari bigoranye cyane ariko twabashije kugera ku mafoto. Ayo mafoto muri kubona aba yafashwe mu buryo bugezweho na CCTV kamera z'umurenge. Ngira ngo muri kubibona na amafoto rwose mu kanzu nziza cyane. Ndetse murabona ko hari na murumuna we, urabona ko mikoro ya MIE ngiyo. Ikindi ngira ngo murabona icyemezo cyo kuba warashyingiwe ubu already ni married muri mu buryo nyine bw'irangamimerere. Amazina Ishimwe Vestine, ndangamuntu ye aho yavukiye Muhoza Rwanda, itariki yavutseho 2003, papa we, mama we, umugabo we Mbari Dragon Mbari Idrissa, pasiporo aho yavukiye Burkina Faso, umwe yavutse 2003 undi avuka muri 89, imyaka 36. Bari guhimba buriya aba bantu 36 2003 gafite 22, yego 22. Ndumva binajyanye nta bintu byinshi birimo. Umuntu bita ngo Emirene yarazi muciriyeho, yaramubwiye ati tiyo telefone, urabona yari afitwaye telefone mu ntoki, aramubwira ati yo telefone yawe ufashe wawo nta kintu iri gufata. Umva ko bwa buryo buri babanje no kuvuga ngo begeze y'abakirina, biba ngombwa babwira ati guta abakozi b'umurenge ushaka kubirukana ku murenge habaye iki, ubundi umuntu ugiye gusezerana n'indi. Urumva ari na operation idashaka ko hari umuntu ufotora. Bari bafite umuntu wabo uri gufotora wabo. Ibyo bintu byose rero byari gukorwa na timu ye yari irimo M-Irene. Abantu banagerageje guhamagara M-Irene nk'abantu bamubonye ku murenge nyine babafana bati Yerene we kare habe no kwerekana ko ari Irene, ngo yica amatwi aratuza arabihorera. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo ugenda bwiza kandi urugendo ruhire. Promosiyo y'ibibanza dusoza umwaka. Dream Town Rusororo miliyoni 7 na miliyoni 4 n'igice, na Bugesera miliyoni 2 n'igice, Inyamata mu mujyi miliyoni 6, Ibumbogo Musave miliyoni 10, hose ni mu miturire.
waba ufite ikibanza cyangwa inzu ugurisha, hamagara umurongo utishyurwa 6070 na WhatsApp 0783 soza umwaka neza na Marshal Real Estate. Itandukanye no kongera gukoresha ameza y'akarahanyuze mu bikorwa byawe. Waba ufite hoteli, waba ufite moteri, barandi restaurant ndetse n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye, ameza nk'aya ngaya wajya guherera ukibaza ati sagezwa mu gihugu cy'u Rwanda gute? Imitako yongera ubwiza bw'inzu yawe. Iyi shuro ntabwo bikiri inzozi zawe, ku meza nk'aya ngaya yongeye kugaragara mu gihugu cy'u Rwanda. Beauty and Wood Limited, igisubizo cy'abanyafrika guturuka mu Rwanda. Abazaniye ya meza mwajyaga mutekereza ko bidashoboka, abantu bakabategura neza meza yuje ubwiza bw'ibyiza bikomoka ku bidukikije, bakanyamabuye meza ateye amabengeza, biti biryoheye amaso, indabyo nziza ibishaka bazubaka mu meza yawe ukajya uziramwo imbere. Waba uri kubaka hoteli n'ibijyanye nayo, apartment, waba uri kwiyubakira inzu yo kwiberamo, ibijyanye n'ameza barakudezayiningira bigahura neza n'inyubako yawe. Wabahamagara kuri nimero zikurikira 0788 54 cyangwa se ukabasanga aho bakorera Nyarugenge mu mujyi hafi na Ropo ni post tumarutse gato berekeza Nyabugogo. Hejuru y'umuhanda niho uhita ubona icyapa cyanditseho Beauty and Wood Limited. Beauty and Wood Limited, igisubizo ku banyafurika. Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane abantu badukurikira mu bice bitandukanye, haba mu bice byo mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Urugendo rwacu ruba rukomeje umunsi ku munsi dushimira Imana Nyagasani icyo duhagaritse mugani w'abandi. Njye nitwa Gakire, ndi kumwe na Chobi kuri kamera, ariko nanone ago tugenda twenyine kuko tuba turi kumwe na Marshal Real Estate, niwe uduherekeza muri uru rugendo. Ndetse kugira ngo bigende neza tukaba turi kumwe na Nkombo FC. Nkombo FC ni ekipe yashinzwe na Marshal Ujeko, mtoto wa Nkombo. Urugendo rwacu rero uyu munsi ngo tugiye kuganira ku bintu bikurikira. Mu gitondo ngira ngo inkuru iri gucicikana ahantu hose, abantu bari kubona vide vide ryabaye vide ntabwo ndi burize kuritindaho cyane. Njyewe nabonye congratulations first to Ishimwe Vestina, nenge kuvuga ngo wo muri Vestina na Dorcas. Yego babana baririmbana babiri, nubwo benshi bijya bibagora kubamenya, ariko ngira ngo bamwe bamaze kubisobanukirwa neza cyane. Yego Ishimwe Vestina rero biravugwa, bamwe bati nibyo abandi bati si plank, ariko ngira ngo hari amakuru twamaze kukurura neza kuva ku kiwanja cyangwa se kuva kuri tele, nyuma yuko hacicikanye ifoto ya Vestina wenyine ariko iherekejwe n'amagambo abantu bari bari kwiyandikiraho ariyo bita caption, bati Vestina wo mu itsinda rya Vestina na Dorcas yamaze gusezerana mu mategeko. Ati byabereye mu murenge wa Kinyinya. Abantu benshi tigakire urahatuye. Iyi nkuru waba uyizi neza. Ejo ngira ngo baramamagaye kuri telefone ariko sinabashije kugira byinshi nsobanura cyane. Nyuma yuko bicicikanye nabonye bamwe batangiye kwandika ngo nabonye bo bita ako ahantu hose umuntu ari guscrollinga ari kubona rivide ryabaye iki vide ahantu hose ni vide. Yego abantu bamwe bati ni plank, abandi bati bari gushutinga. Ntago nibaza ko hari shooting cyangwa hari plank ishobora kujya gukorerwa mu nzego zibanze cyane cyane ku murenge n'ahantu twubaha cyane, ntabwo wajya kwakinira filime cyangwa plank. Ibindi wabikorera ahandi cyangwa se ugategura ahandi hantu, ariko kubikorera ku murenge ntago ari ibintu nkeka ko bataguha n'ibirango bya leta ngo ujye kubikiniraho ayo maplank byo kuvuga ngo wasezeranye. Yego inkuru gushyingirwa kwa Ishimwe Vestina ni igihuha. Mu kanya byanditswe na n'umwe mu nyamakuru bagenzi bacu bo bita DC Crema, ari kuvuga ko agiye no kubisobanura cyane. Iyi nkuru rero ntabwo ari igihuha, kambabwira ukuntu atari igihuha. Mu by'ukuri uko benshi bari kubivuga, ngiye ubu tuvugana niviriye ku kiwanja. Ukuntu byagenze rero, ejo hari tariki 15 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2025, turacyari mu ntangiriro z'umwaka. Ejo ni hari kwa gatatu, ngira ngo ubundi abantu bamenyere ko gusezerana
mbere yo mu mategeko mu murenge biba kuwa kane niho rusange, ariko bishobora kuba n'undi munsi wawe yo wabyitiyemo ukishyura, birashoboka cyane. Ejo rero amakuru nkuye ku murenge wa Kinyinya mvuyeyo nonaha, ejo nka saa 10 nibwo aba bombi bari basesekaye ku murenge wa Kinyinya, ariko yari operasiyo iri mu rwego rwo hejuru. Ngira ngo n'ababimbwiye bambwiye ko banahabonye na Irene nawe ari mu buryo nyine urumva niwe wari uyoboye operasiyo y'uburyo ibintu bari bubihishe byose. Ishimwe Vestina mu ikanzu y'umweru ndende n'akandi kantu ku rurabo yasize mu mutwe, atwaye n'ururabo. Abantu bazi ku murenge wa Kinyinya hari entrance ebyiri, hari entrance y'imbere ngo naho binjirira, hakaba n'ahandi inyuma, kuvuga ngo umwe yanyuze imbere undi anyura inyuma. Hari izina umuntu wo ku murenge mbwiye, impamvu bari kwisha sinyizi, ni inkuru nziza, ni inkuru yo kwishimira. Ikindi nabajije, hari ifoto iri gucicikana abantu bari kwerekana ngo umusore ngo ukuze ngo imyaka sijui 42 ngo 22, iriya foto siwe ubona yeretse abari bahari, arambwira ati ntago ari uko uyu muntu ameze, ko bamushushanyije rwose umusore. Imyaka yashaka kuba, kuko imyaka ni imibare, ashaka kuba nyine wenda muruta byo ngo mu bigaragara rwose ngo uvuga urufaransa rwinshi cyane, avuga urumakoro rwinshi cyane, ruvuga igifaransa cyinshi cyane. Ngira ngo ni narwo rurimi yarahiyemo indahiro yo gusezerana imbere y'amategeko. Murabizi ko mu Rwanda bitewe n'indimi zemewe ushobora kuyikora Kinyarwanda, ushobora kuyikora mu Cyongereza, Igifaransa, Igiswahili kiremewe nk'ururimi rwemewe. Ubwo rero ni ukuvuga ngo umugabo nawe mu isuti, umugabo w'imibiri yombi ufite umusatsi n'ubwanwa, ufite ubwanwa kabisa ngo bwinshi bwabye. Sasa umugabo yanyuze imbere, umugore anyura inyuma. Habaho operasiyo ikomeye yo gushaka kwirukana abakirina bo mu murenge ngo hatagira ufotora, bitewe na privacy bashakaga. Babonye umuntu wese wari uraho wari ufite ikintu bita telefone, no kwitaba umuntu byari ikibazo. Bazamuraga telefone gato bagahita bakwegera bati siba ufoto y'iki. Ni ibintu bigaragara ko bari bashatse kugira ubwiru, ubwo wenda bazabitangaza ubwabo, ariko umurenge bashatse ko biba privacy kandi n'uburenganzira bwabo. Ubwo ngene kugira mbabwira uko byagenze. N'ikindi abantu bari bavuze mu kanya ko ngo babeshya ngo ari ibihuha, n'ukuri barasezeranye ejo umurenge wa Kinyinya ko niviriye ku kiwanja kandi ndabikurikiranye neza. Ukuntu rero byagenze, Shimwe Vestina yaviriyemo inyuma yambaye ikanzu ndende y'umweru, imwegereye. Abantu banamubonye bo ku murenge bose bavuze ati umutoto rwose amaze no gukura. Umugabo nawe aviramo imbere, kubera ko Vestina ari w'abantu benshi bari bazi, niwe bari bafitiye ubwoba bw'uko ari bufotorwe, hakaba hagera amafoto ajya hanze. Muri sare byabaye ngombwa ko n'uwari DJ, ibaze ko n'umuntu wari uri ku buhanga bw'ibyuma mu murenge, ko n'umukozi w'umurenge ukoresha ibyuma, murabizi ko bari gusezerana turi mu bazamura, byabaye ngombwa ko asohorwa kugira ngo basezerane. Hari arya abantu baba bashinzwe kubika amadosiye n'ibiki wo mu murenge, yashyiriye document gitifu. Baba we, umuntu bita ngo Emirene yarazimuciriyeho,
yaramubwiye ati iyo telefone urabona yari atwaye telefone mu ntoki, aramubwira ati iyo telefone yawe ufashe wawo nta kintu iri gufata. Umva ko bwa buryo buri babanje no kuvuga ngo begeze y'abakirina, biba ngombwa babwira ati gute abakozi b'umurenge ushaka kubirukana ku murenge habaye iki, ubundi umuntu ugiye gusezerana ninde, cyane cyane ko umurenge wa Kinyinya murabizi n'umwe mu murenge wagiye usezerana n'abantu b'abastari, abantu bakomeye mu bintu runaka, abakire umurenge mbese wagiye bo banavugaga ati se ko Naomi yasezeranye ko David yahasezeraniye afande, ko tutigeze tubona operasiyo zo kuba nta muntu wanyeganyega, nuzamura telefone yawe ugiye kwitaba umuntu uti urafotoye uyiwe noneho ni. Ariko urumva kubera ko ariko bari babiteguye niko byagombaga kugenda. Ngira ngo rero n'ubwo buryo tumara abantu amatsiko n'ukuri kuba yasezeranye imbere y'amategeko, yasezeranye n'umugabo ariko ifoto abantu benshi bari gusharinga postinga ntabwo ariyo, kuko abamubonye nabashije no kubereka ifoto ye, barambwira ati siwe gusa nyine akozeho, imyaka yo kuba ifite irushi y'umwana w'umukobwa irahari. Ikindi nuko ubushake bwabo bwo kuba basezerana kuriya mu buryo bw'umuhezo buremewe. Twagiye tubibona mu bastari batandukanye, abantu barabyibuka neza ko wibuka ubukwe bwa Knowless bituwe na privacy. Ibyo ntabwo rero abantu bari kuvuga ngo ifoto ngo ubwo se ngo nta foto. Ifoto ni iki? Ubu se ko abantu benshi birirwa bavuga, ejo bundi nakunze Knowless na Clement mu kiganiro bageranye na Jado Castar bavuga ati se ko abantu birirwa bashaka kubona nka amafoto y'abana bacu azabyaye ababo bakamufotora, hawe nimba babajwe nuko utabonye ifoto ya Ishimwe Vestina yasezeranye, nawe wajya mu murenge ugasezerana ibyawe ukabipostinga. Mbona rero ntabwo ari bo cyakoze. Bamwe bati amurusha imyaka. Nabonye Munyakazi Sadate ngira ngo muramuzi, yari igeze abaho ayoboraho Rayon Sport. Rwose na Eva yavuze ngo Sadate yavuze ngo cyambere n'urukundo, we ari kubona bapostinga umwe imyaka 22 undi imyaka 42, ubwo ari ikinyeranyo cy'imyaka 20. Abantu babanye bakomeye bageze ku bintu byinshi barushanye imyaka myinshi, ntabwo iki ari ikibazo. Difference y'imyaka ahubwo yo harimo maturity nk'iriya nibwo umwe anafasha undi cyane. Ngewe ibyo bintu nta nubwo njya mbitindaho cyane. Abandi bavuga bati buriya amafaranga ni meza sha byihorere, ahubwo abantu twashatse amafaranga tukava mu bintu byo kujya twirirwa tuvuga ngo imyaka ngo amurusha imyaka, sigiye ngo yashatse umukecuru, sigiye ngo yashatse umusaza. Ibyo bintu nta kintu biturebaho, ahubwo ibyo bintu uzabivuga uzakomeza ubaho ukene beho nabi, babandi bishakaniye bimereye neza bikundanira bari kwirira yabo, ubu ukomeze kuvuga wibereye muri karitsiye zawe, iterambere ryawe rigumaho ngaho. Congratulations to Ishimwe Vestine. Rumu nawe Kamikazi Dorcas we ntabwo nabaje bashaka bari ku ishuri, ntabwo yamubonye, ntabwo bamubonye. Haje ngo ariko yarafite abandi bamuherekeje. Urumva ari na operation idashaka ko hari umuntu fotora, bari bafite umuntu wabo uri gufotora wabo. Ibyo bintu byose rero byari biri gukorwa na timu ye yari irimo M-Irene. Abantu banagerageje guhamagara M-Irene nk'abantu bamubonye ku murenge nyine babafana bati Yerene we kare habe no kwerekana ko ari Irene, ngo yica amatwi aratuza arabihorera. Nuko aratuza arabihorera. Igihari rero ukuri guhari nuko nguko abari kuvuga ngo operation uko byagenze, si plan si filime byemejwe ko yasezeranye
yanasezeranye mu rurimi rw'igifaransa kuko nirwo akoresha ngo avuga igifaransa cyinshi cyane imbere y'amategeko. Ikindi nuko abantu barekeraho kubyanariza nta nkuru yatanjirimo. Igihe hari n'urukundo kandi urukundo ruratsinze kuba ahubwo ngiye ndi kwibaza ngo bano n'abana dukunda n'abana indirimbo zabo zifasha abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu muziki wabo. Umuntu aribaza ati se biya bazakomeza kuririmba itsinda rirarangiye se sinzi, ariko ubwo banze ubwo nibo gusa batubabarire turabakunda. Umugabo umushatse rwose azamutuze mu Rwanda kugira ngo bakomeze bakorera Imana neza bari kumwe nk'abavandimwe. Icyiza nuko ashatse umwana mwiza, reka tuvugishe ukuri, ashatse umwana witonda, ashatse umwana usenga Imana. Niyo mpamvu abantu bamwe baba bafite ibintu bya ntuza bya mafitina si byiza cyane. Ikindi nabonye abantu bajye bitonda kuri ibi bintu. Nabonye abantu benshi uyu munsi bari kunyandikira ngo video ngo ntaka video, ngiye ntago nyambika biriya video muko muri kuribona nanjye niko ndi kuribona, sinzi wapfuye mugani wa muntu uza bandi kubibona guryo gusa ndibijya binancira umwenda ngiye biriya. Aho mwahereye mwumva ama video yose nta nimwe mba mfite rwose, ntagire umuntu uzongera kunsaba video ngiye ntago nyansharinga. Nubona mfite aka video karimo ijambo ry'Imana uzakaze, ariko ntago ngiye nasharinga ibintu nka biriya ndi kumva muri kuvuga ngo by'amavide sejuwe nini. Ikindi kandi abantu nabonye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwihanangirije abantu bari no kwivanga cyangwa se mu rukundo rwa Katia n'umukunzi we bari gushaka kubyivangamo. Sijuwe ngo babonye amafoto ngo ibiki n'ibiki, ibyo bintu mu bigende mu gake kubera ko hari amategeko hari amategeko abihana. N'aya mavideo muri kuvuga buri RIB nibikurikirana ikamenya bayasize hanze nimba bari banyirubwite cyangwa se ari abandi bantu, hari itegeko ryabahana kuko kwirakwiriza amashusho y'urukozasoni cyangwa se video zerekana ubwambure ntabwo ari byiza byemewe. Ahubwo twese reka tujye muri comment tubwire Vestina ishimwe ngo Imana izakubakire umugabo arongo umukobwa mwiza. Imana umugabo wawe wenda we ntago tumuzi ntago tumuvugaho byinshi, bisa bamwe bati ni umusilamu. Bitwaye iki kintu cya mbere ari urukundo, ubundi idini ryose apfa kuba yemera Imana, asenga Imana. Ubundi idini ryo ntago ngenja nibaza ko rishobora kuba ikibazo ku rukundo kireka abantu babaye bafite indi myumvire. Ariko ngewe nakundanye n'umuntu idini ryose yabasengeramo ntago byambuza ko nabana nawe. Icyambere ni urukundo, ibindi bikaza nyuma. Reka mbashimire cyane. Izindi nkuru abantu bari gukora jewe niviriye ku kiwanja ku murenge wa Kinyinya, ibi nibyo bampaye niyo makuru mbashije kubona. Nta foto kubera ko nta muntu wafotoye no bari kuyifotora ngo bari ko ibazeho n'abakirina barya bakora amasuku cyangwa bikatakatira bakubona guzamuye umukubuzo bakavuga ati he subiza hasi. Habanje kuzaho ngo na discussion z'akanya gato bari kuvuga ati ariko uzuko ubungubu tutatuma mwinjira bituwe n'uburyo muri gushaka kugira, ariko kubera ko yari privacy yabo kandi bari bayatse mbere, bari babisobanuye mbere ko bafite gusezerana ariko mu buryo bwa ntuza, uburyo buri privé, uburyo bw'umuhezo, ntabwo bwari uburyo buri public. That's why ubwo hari impamvu, kandi nizere ko tudakwiriye kubitindaho cyane, ahubwo dukwiriye kubabwira ngo Imana izabubakire cyane. Urugendo Online TV, keep watching.